reka twakire Alexi manager Muyoboke tunakire ndetse na Kabano Franco izina rye ndivuze nabi aranyivugana kari muri filo za Isiwa TV akuze ariko reka ndisubire ndigerageze Kabano Franco très bien murakoze cyane eh ndabizi ko imuna kwicira izina biba ari ibibazo kabisa nisaho cyane c'est Franco F R A N C O mama nawe nawe yivugira Franco Avant de faire un mot, Franco. Franco. Manager, vous avez Waze. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit Ariel. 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 Ariane wara nagwe kuko bwanyu mu munwa ura ukwedu rase Ariane ne sha yo agiye wara giye ngo ni ne ah ni sa cyane manager umeze neza ndashimira imana kandi muzima nge ngo ndukuntu Alex yambara nubwo ntazi cyane ku bintu bya fashion nkuko twaze tubivuga ariko cyane yari mu fashion ese tutaza kunkorera ishyano Oya njye nikundira ikintu wambara. Babu, ntabwo ari ubwambere bivuze ko Alex yambara neza. Oya Alex yambara neza. Kubera ko umwaka ushize. Ndumva ari ikintu yakubonye yambara. Ubu sinari nagiye kureba Alex, aragiye kureba niba washyizeho amasogisi. Ko umuntu ukora fashion. Yambara ntabwo nagenda. Ntabwo apfa kugenda n'ubundi kuko se. Ikibazo ukuntu yambara ukagenda wihuta. Franco ntabwo mwagenda. Franco abanyaruka, abanyaruka ndamuzi. Umusirikare ntashobora kugenda azeze atamuzi. Yatagazwa. Yego. Faranko. Discipline iyambere no ku maintaining a body. Working out no ku. Oya sinabwo kwa discipline y'ibyo kurya. Bari kuvuga ngo maintaining body. Ushobora gukora workout. Ariko rero hari n'abantu ba modeling ariko bitewe nabo na body yabo ngakuri. Abo birashoboka ariko ntago bagira akazi gahoraho. Abo ngabo naba muri kimideri batarabo ubugeni. Ndari nako ngarigeze kubizana sinje byagiye. Biba rimwe birashoboka ko mu brand runaka yakubona bitewe nuko uteye kavuga kuti reka twinkrize mu nabandi bantu kuko ubu ngubu koko fashion yagiye ifunguka gibona muno muno mugufi muno byibushye cyane muno ufite ubumuga runaka bwa baruguru cyangwa ubwo bw'umubiri busanzwe ariko ntago bagira akazi gahoraho ashaka gukora rimwe mu myaka 20 bitandukanye na mu nawo umuri kimideri ariko w'ubugeni a high fashion model we asabwa ibintu byinshi mu buzima kuko kabara akazi kagahoraho agomba kuba kugira attention y'ibintu arya agomba kugira attention ya skin kubera ko iyo mugiye gushaka akazi muri babiri umwe afite uruhu rwiza undi afite rubi ufite rubi niyo waba uteye nk'imana uvuye mu nzira kuko ugora abantu ba makeup so bisaba ngo umaintaining umubiri wawe urebe ibintu urya urebe ibyo wambara ugire imyitwarire standing out kubera ko abamodo burani nk'abambasaderi ntushobora kuba ambasaderi w'igihugu utazi kuvuga bisaba rero ngo umenye ibintu uvuga uryo ubivugamo aho bivugira n'igihe cyo kuvuga gikwiye kuko iyo ugiye kuri set ugira isoni ntabwo brand yongera kuguhamagara nkatwe none abazungu bakunda reka mbyite ubujajwa abazungu bakunda inkuru bakunda inkuru hari n'igihe ugenda ukayemvanta ukababeshya kugira ngo ukurure amarangamutima yabo buriya nko muri iyi minsi abana bo muri Sudani y'Amajyepfo
babona akazi gahora kuko bitwaza ibintu by'ubuhunzi. Hari igihe umwana avuga ngo nijye wasigaye muri famiye, wenda twari abantu 15, ababyeyi banjye barabica, ndera abana 14. Umuntu wumvise ngo ufite imyaka 21 urera abana 14, umuzungu ba interese akumva ukuntu ubarera ute, nta kazi wagiraga, ni gukiza. Ashobora kuba avuga ati reka mwongere indi kontra. Rero iyo utazi kuvuga uri kuri seti ntabwo bakwakira. So rero ibintu byo kwitaho ni byinshi. Icya mbere nanjye ndakubaza kuki umudoringa murakara, ntabwo kuba ari ukurakara. Impamvu reka ne kubyita kurakara kugira ngo abantu batagira ngo kurakara barimo kutwumva, ukora isura iri serie kugira ngo dutandukanye modeling na beauty pageant. Uzabona aba mister n'aba miss bagenda baseka. Iyo urimo utambuka ugaseka, umuntu arangarira ubwiza busanzwe bw'umuntu akibagirwa ibyo wambaye. Impamvu rero ubona mu mujyi bagenda banabikora ariko oya, ntabwo wambaye mask iyo umuntu akwambitse imyenda areba n'uruhu rwawe. Imyenda ibigomba kumacinga n'uruhu. So rero impamvu umuntu adaseka, reba nk'urugero nka Isheja Mo yaragiye atambuka ari guseka, ntawe akongera kureba ubwiza bw'imyenda yambaye, yari ubwiza bwe busanzwe kuko ari umukobwa mwiza. Rero umukobwa agenda ari seriye mu maso kugira ngo n'umureba ntumutindeho, ahubwo utinde ku byo yambaye. Yego, ako kantu byo ntarugo abantu benshi barabaga bazi impamvu, ariko aho ngaho birumvikana. Impamvu ngira ngo tugende twanabakiriye muri babiri ni uko Alex aba mu muziki na Kabano aba mu bintu bya fashion, kandi n'ubundi ni ibintu biba bishobora gukorana kenshi gashoboka. Ntabwo mu bintu bya fashion kiri guko fashion nkura nayo kugemba uhura nayo uba muri modeling. Yego, urumva ni ibintu n'ubundi bishobora guhura cyane. Niyo mpamvu rero ngira ngo tuze kugerageza guhuza umuziki na modeling na fashion muri rusange. Alex, abahanzi ubu ngubu umuziki wacu wageze watangiye kugera ku rwego ku buryo umu vixen ubu ngubu basigaye bavuga bagahanga gaciro. Imbere byabagaho hari ubwo umu vixen umuntu wagiye muri video bajyaga bavuga baturiye umuntu yagiye muri video bakumva ni ibintu by'agaciro. N'ubu ntago byari byari by'agaciro kuko baracyabonamo mu vixen girl cyangwa umuhungu wagiyemo bakumva nkaho ari ikirara. Baracyabitekereza kuko abakobwa beza igihe cyose njyana managiriza baratise ntibyangoye, twari inshuti n'abampaga abakujyamo yabara bakanayishyura neza by the way. Alex ariko abantu bose bahuye nawe urumva rero iyo kugeza kuri isabune ibyo twabwira n'abanyarwanda kara ni akazi. Abanigeria basigaye bajya muri Afurika y'Epfo gushaka abakobwa bo gukoresha muri video rimwe kugeza gushutira indirimbo ya Eddy Kenzo bakabara ku isaha, bo bageze aho babara ku isaha. Ntabwo hano urumva turavugana tukakwishyura iyo twakoresha amasaha 5 cyangwa 10 ariko ari babara ku isaha. Nsanga umukobwa amaze kumwishyuye hafi 1800 kandi yari amasaha make cyane according ku byo bamusabaga gukora. So rero hano mu Rwanda icyo turacyafite imyumvire, ariko igihe ibintu byose iyo mbireba mbihe igihe kandi nkatekereza ko bizahinduka. Ntabwo twari twazi ko umuziki wahinduka, Leta igatekereza gushyiraho ishuri ry'umuziki ikaduha na Minisiteri ya Creative Industry. N'ibindi rero n'abazabyumva bavuga ko ari akazi nk'akandi kazi kari ko kose. Kugira ngo ujye muri kampani ya Franco ukorere umukobwa wishyura amafaranga runaka ajye muri video y'umuntu y'umuhanzi kugira ngo use neza. Gusa ariko biracyari imbogamizi, ibyo birahari kuko hari abo baba atari no muri wenda muri kampani z'abafaranga, ariko kugira ngo ugende hano ndagufata kamwe kamara. Urumva dusigaye tujya kureba iyo ubonye nk'umukobwa ukamwa approaching kandi se wajya muri video y'umuhanzi wawe cyangwa umuhanzi yari yamwibwiriye ubona kandi ari umufana, abone ko yanabikora neza. None ikintu gisekeje wabona nk'indirimbo ya gakondo ukabona yemeye kujyamo, ariko mama wawe ujya muri gushara ibibazo bikavuka. Iyo urumva ko ni ibintu mu ndirimbo aho tukiri ku bintu by'ama video vixen, ni umu video vixen uhembwa make ni nkangahe? Negosiyasiyo ntabwo ruvuga ngo hari igiciro runaka gihari ko nta supermarket se baba bariyo performance z'abahanzi, kutavuga ngo umuhanzi cyangwa twigeze gushyira igiciro, twarebye abahanzi bariho banini bariho icyo gihe twaga dushyira igiciro ntihagire uhamagara byibuze ntukajya munsi ya miliyoni nk'ebyiri. Nkabona abandi bari bakora amafaranga cyane bagendaza ngo babakubise za miliyoni 500 mbwira umuhanzi wanjye twari hamwe ntireka reka tujye na turasa tujye tuzijya dukora. Ntabwo ari igiciro kiba kiri fix kivuga ngo kiriho ibyo bikorwa, ariko ujya gusa nk'ibihugu byateye imbere nka Nigeria ujya kuri wabaza management ya wenda ya South Africa urugero bakakwereka muri
South Africa ni gutya, West Africa ni gutya. Ibyo nibonye kuri Bana Boy aho twamunegosaga tugura kutumpa miliyoni y'dollars ngaza ku perform nga mu Rwanda. Ese wa mugani ayo makuru ubivuzeho gato bya Bana Boy. Nubundi njya bona babyandika ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye. Bamwe bakabivuga uko wenda bishakiye. Hari nkaho nabonye bavuga ngo Bana Boy ngo mwari mugiye kumuzana ngo abaca ngo miliyoni y'dollars ngarika nababwira ko ari buryo private jet ngo n'ama 5 star hotel ngo bigera nko muri miliyoni 500 ngo biranga. Byarangiye bite? Ntabwo yageze aho ngaho ahubwo yageze muri miliyoni dushije byose ko nawe rero kandi munsi yayo gatoya ariko ibyo yasabaga private jet yadusabaga ibintu byinshi cyane bitanu. Biri busiga Rwanda Revenue kubaza amafaranga yagiye. Ni ukuvuga byari byahwanye na miliyoni byose biri kumwe bintu byose. Ya n'andi makeya ubwo twari twabaza kuko twagiye tukuganira nawe ariko usanga ntabwo byari gushoboka n'amafaranga menshi kuba nka miliyari biri mu gihugu. So keretse ari inkunga nk'uko Kendrick Lamar yaje ndibaza yuko amafaranga ntayo yishyuwe nk'uko numvise ahubwo ari iriya toya arimo gukora iriya toya. Ni sawa cyane kabano yigeze gukomoza kuri kuba modo kuri bamwe mu bamodo n'ubundi bateye imbere baciye muri We the Best. Ni We Best ni kampani ya We Best Model Management cyangwa se kuvuga We Best Models. We Best Models. Ubu ngubu We Best Models ni abamodo bangahe ifite bari kuri international level ya producing? Abari gukora ubu ngubu dufite ushobora dufite nka 11 ariko kuri market dufite nka 14. Ariko dufite casting ejo bundi kuwa gatandatu twifuza kuzamura umubare. Birasaba iki noneho rero? Kwitabira ukaza nyine twabona ubishoboye tukagusinyisha. Ubwo ubishoboye bameze ate? Ubishoboye icyo gihe iyo ubajije gutyo ikibazo kiba kiri a bit tricky. Ntabwo jyewe uko ndeba ariko izindi agence zireba gusa nyine hari ibintu by'ingenzi twese duhuriraho uburebure bureshya gute ubwo umukobwa ubu ngubu noneho dusa nkaho twabizamuye ntabwo dushobora gusinyisha umwana uri munsi ya metero 1.7 kugeza kuri metero 1.82 ku mukobwa. Metero 1.77 karebarebare ni barebare cyane. Ubu ngubu isoko bari kureba abakobwa ba high fashion gusa guhera ngo barahari se mu Rwanda baraboneka turabahe kuko turabafite cyane barahari. Noneho umuhungu byibura nka metero 1.87 kugeza kuri metero 1.89 ko nanone arengeje 1.89 akagira 1.90 tangira kubura akazi byajya bigora abantu kongera imiryango. So ubwo rero ibintu duhurizaho twese ni uburebure kuteye umukobwa utari munini cyane umukobwa nyine nibura umukobwa ufite nka taya 34 kuri hips nahise kuri kubivuga ukareba Brenda ugaseka. Ntabwo nsetse ateye nk'imana ntabwo abakobwa bose bagomba kuba bananutse. Nibyo she's a curvy ntabwo ari plus size. Ubu musozi gutere tuve kuri abantu bavuye hano uteye neza cyane e kave reba ukuntu hasa mu maso rero ibyo duhurizaho twese nyine n'ubwo burebure imyaka ugomba kuba at least nkatwe dufata ufite 18 kugeza kuri 21 wirengeje ni ikibazo uri munsi ni ikibazo rero ntabwo umuntu ajya kuvuga ngo ndarebe ahubwo rero igisigaye ni ijisho ry'akazi kubunanutse kuri muremure kubuteye gutya ibyo ntabwo bihagije hari small details jyewe ngenda ndeba bitewe na marketing nkavuga ngo she is qualified cyangwa se he is qualified to be a best model. Ubwo ngubwo se bizaba kwiryari kwiyandikisha abazaza bizaca ntabwo twe twandika. It's open casting call kuri buri muntu. Uburaza nyine ntabwo twandika uwo twafashe kuko niba hazaza abana 1,000 ntabwo nabandika bose na website mara kizaho ngo nandike ngo ni stress mba niteye amafuti kuko ntabwo ngiye gukora online casting bazaza mbarebe n'amaso yanjye mbapime nzandika uwo ngiye gukorana nawe bizatanga saa 8 bizabera kuwa gatandatu hitwa Sundays at Hub Kibagabaga hari kuri Google Map biroroshye cyane Sundays at Hub ariko ubwo nagira ngo n'ubundi We Best Models si bagira social media platforms umuntu ashobora kujyaho turayifite Instagram abantu benshi bari kuyibona yaba ari niyacu yaba ari niya company biri nibwira ko tuzabona abantu bahagije kandi abanyarwanda bamaze kubisobanukirwa kuko nkunzi bwira inshuti ikabwira hoho ikabwira hose abana bimaze kugirira akamaro byarenze imiryango yabo Kinyarwanda cyinshi nkunzi bwira inshuti ikabwira hoho ikabwira hose nkunzi bwira inshuti ikabwira hoho hoho ikabwira hose hoho niki
kwa bikurikiranye uraza Mungu wigahena ragucanga oya nabo ricangana ndacangura nibwira ko bitakigoranye cyane ko umuntu ajya gusobanura cyangwa avuga ibintu byinshi nutarabimenya nuko aya makuru ataramugeraho ariko namugeraho azabona ko yatinze cyangwa se yakererewe ubu umuntu wese yifuza kuba umuntu niyo mpamvu ugera ubona abantu batagira akazi abenshi ujya kumva kumva arahubwiye ngo ndi mu modo nta n'ahantu arahari ujya ubona abantu kuri social media na influencers ngo babaye abamodo modeling ahubwo sinzi n'impamvu abantu batayumva abantu benshi barayitirira umuntu wese umuntu utazi na brand imwe akumva ngo ndi mu modo n'akera twakoze video bandika ngo umuyoboke video direct ya Tom Cruise rero cyo nakoze kwa rugutona kamera nka Isabel Nara uhita uba direct ubu rero bisa nkaho byivugira nkuko nababwiraga nyina makuru yarenze abamodo wageri wabo biva mu miryango bijya mu nshuti ubu ngubu umuntu navuga ngo iwabo barabuza kuza nibo biyicira kuko modeling ni career nziza ntanu batabi bibazo bibazo biba hano hose kibazo bagira muri modeling bakigira no muziki no muri football na ye no muri office hose cyane ariko rero ingona zirya bamwe abandi bambuka bamwe babikiriramo abandi bakabihomberamo Alex uri kuvuga ikinyarwanda Alex akavuga ati impumura imyaka tumaze sezwe z'ikinyarwanda cyane eh Frank asinyarwanda erega ndu munyarwanda nta rundi rurimi hari nanjye nawe munyamakuru kumona abamoto bawe benshi mande dukunda gukubitanira iburayi nose niho hari amasoko cyangwa niho hari amafaranga twifite niho babasha kwafodinga rate yacu cyangwa se niho dufite akazi cyane ariko ubu nta nubwo bari iburayi cyane basigaye bajya gukora iburayi bari based muri Amerika urumva ko kuko iburayi harahenda cyane so aba ugize imana akabona visa ya Amerika cyangwa atangiye gukorera hariya aba based muri Amerika akajyaza gukora iburayi agasubirayo Okay. Ni sawa cyane. Mvashe n'iyo turaza n'ubundi kwigaruka cyane. Ariko reka nigarukire kuri manager. Naho zimbaza mukanya twakiriye abantu bakina cinema. Mbabaza icyo bivuze muri cinema kuba ari yakurira twaye award nk'umukinnyi. Bo ba musupportinze. Je bo ba musupportinze. Bo babyumvaga. Eh ba musupportinze. Bavuze bati ni abantu icyo ahantu hisirebera naho ngaho. Yembaza vuba vuba kugira ngo ataza kunshi. Ba musupportinze. None ndababaza ati se ko kuri airport abanyamakuru bamubajije filime yakinnye cyangwa yakinnyemo yamufashije kugera kuri icyo gikombe hari filime ye muzi nsanga barayizi baravuga ati hari filime yasohoye ati ushobora kuba ariyo yamufashije yanakuriye mu bihugu bijya bitandukanye biriya bihembo mwatwaye byari byateguwe na company iri based hehe ikorera hehe muri Kenya ni company ikorera muri Kenya usanga itegura n'ama event niko nabibonye muzaba yego urumva ko birahabanye kuko abandi hari nabo babatekereza ngo n'abanyarwanda bavuye mu Rwanda ngo bajya kubitegurira muri Kenya urumva barimo kubivuga reka nimwe mubivuge yebwe ngo nabo n'abanyarwanda babivuga abana babigose oya twebwe naje nta matiko tukigira iyi showbiz yacu urabona kera twarwa Franco yabaga yakoze modeli kandi twese tukagera icyo atadutumye tukajyayo ndetse tukanabibwirana ugahamagara w'i Butare kuri Salus ugahamagara wahe tuti Franco yakoze ABCD uri umunyamakuru ku wundi kugira ngo information none rero baraza hari ariko baje kubaza impamvu wayitwa itatwawe na runaka so ibyo rero jyewe sinabyanga wowe nanga nuvuga ko ntari nyikwiye kuko iyo mba ntari nyikwiye ntago mba nabaye nominated so niba nari nominated nagombaga gutsinda cyangwa atsindwa so ibyo rero baba n'abanyakenya in fact ntabwo rero nabazi gihe nabimenye mu gihe twarimo kwibuka ejo bundi ntabwo nagomba kubipostinga nacishagamo nkabireba nkareba babibonye bavotinze kuri gihe ahubwo abavotinze benshi nabavuye Buganda nabi Buganda kuko Kenzo namuhaye link ayishyira muri groupe y'abantu be so kandi harimo umunyarwanda n'umunyakenya n'umurundi ngira ngo nanjye ahari so rero ibyo ni ibisanzwe ko yakuriyetinga kanyite chaos kugira ngo abantu nkuri iryohe ko ari abanyarwanda bayiteguye ahubwo kugira ngo tuyitegure tuyijyane wishyura amatike na hoteli n'iki wayitegurira hano da ukanayiha ushaka abayitabiriye se bari nominated baturutse mu bindi bihugu ababiteguye nibo bakavaringaga wenda ama expense yabo cyangwa umuntu yagendaga nyine tu impamvu ugomba kubajije nuko ari abatarahageze urumva iyo organization ya uko yari imeze bakubwira ko nuhagera bagutekinga kare bari ku
ukwiteho aho kuva ku kibuga baragutwara kugeza muri hotel kwa bagaba biteguye ariko amatike kujya hano ni wayishakiraga so bamwe nabashoboka bataraje kubera iyo mpamvu ariko uko wageraga bakakwakira kuko nange nabaje kuntora ku kibuga abanyara kuri hotel byo ntarago biba byoroshye henirisha ku burebure gukiziriko iziritseho arabagerageje ko ariyo mpamvu arabagerageje bikanga rorenze nimba baritegeraga twihera muri cyo nyumu binangaye si hatari watwaye igihembo nka manager wo muri wa mbere muri South Africa nyuma y'imyaka ishize nta muntu ufite uri kumanajinga mu buryo buri official kandi uri ku rwego rwo hejuru buriya wenda iyo tuza kuba duvuga tuti yes ni manager managing the band ni manager managing Medi ni manager managing Bruce Melody n'ubundi ugasanga ni ya mazina akomeye byari kumvikana barebaga ibikorwa umuntu akanya ari gukora cyangwa barebaga n'ibyo yakoze mu gihe cyashize bibyo na client ubise bamwe babigizaho n'ikibazo ariko babigizaho ikibazo umunsi baza kuba igisubizo batespectingaga bazategurize abazi bahe cyangwa bazabaze kwinshi bazazanye bahe bayimushyire kuri kategori ya manager barebaga ibintu byinshi cyane barebaga it's only management barebaga na promotion icyo wakoreye igihugu cyawe no muri South Africa bakareba igihe kinini cyane so aha rero ntabwo barebaga ni manager urimo kumanejinga none ahangaha iyo bari urimo kumanejinga none ahangaha ufite umuhanzi wahitinze bari kureba abantu basanzwe bahari niyo mpamvu mwabonye hajemo Babutare ntihajemo Salam K ari ugenda na Diamond buri munsi day to day manager bagenda na buri munsi nanakusoreba abandi bahoze bibeshya ngo Babutare ngo ni manager wa Safi wose wa Diamond wa Zuchu n'abandi bose barimo oya bari bose bafite amanager babo basoma banze barebe kugira ngo banze banabimenye so rero Babutare ni umuntu umaze igihe kirekire dushobora kutunganya imyaka ariko muri iyi myaka nk'itanu ine ishize ntabwo akiri muri muzika cyane kuko abaye umunyapolitike ni umudepite mu ishyaka ryo ku butegetsi ariko ukomoka iwabo ndetse urina afite na komisiyo ayobora komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage so ari bize cyane ku buryo nimureba no ku mapaje ntagakirirwa navuga kujyanye n'umuziki kuko asa nk'aho yabaye umunyapolitike so rero barebye ariko cyagiye byose abantu bose agiye afasha ari byo bagiye bareba nanjye bakareba n'abahe bahasangiye afata bakareba Tom Close namujyanye i Bugande akorana n'abari abagande bacerane n'abakoranye na Fizzo n'umugande bagiye babireba ibyo byose uko byagiye uko twagiye tubikora uko twagiye tujyana umuziki wacu muri South Africa kugira ngo abantu babubone so ibyo byose ni ibintu bagiye bareba ndibaza yuko wenda no kuba babonye ko twafashe igikombe ariko nibareba no ku ma YouTube barimo basobanura kategori yacu barabisobanura baramaze nk'iminota itanu basobanura uwo muntu bagiye guhemba uko gahunda ze zimeze so bose nibahumure ubwo ibutabazareba manage uzabugezweho niba ari dinya giti kuko niwe unohanema ro ufite umuhanzi ariko nkeka yuko wambaga n'icyo cyiza cyo kuvuga cyo gusukiriyaringa ibintu nk'ubu ngubu umuntu aramutse yumvise ko barebye ibyo bintu byose yakwa understanding impamvu kuko nyine ntago yatekereza ati kuki yungu yafite iwe wenda akomeye cyangwa ibi biba byumvikana cyane kuri kategori yakoze yatwaye award y'umuproducer mwiza muri South Africa we babikiriyarinze hehe barebye indirimbo ari gukora kukanya nawe cyangwa barebye n'ibyigihe cyose bo hari ugeze Kenya urasanga indirimbo abahanzi bagezweho nge ndi kumitekereza abahanzi bagezweho hari uwa mbere ni Israel Mbonyi rwose bari ku rwego runini cyane hari umuntu witwa Element batagira ngo bari muri indirimbo ya Fudetwa Element ku giti cye n'umuhanzi ugezweho cyane hariya hari umuhanzi witwa Ben hakazana ba melody basanzwe n'ubundi barakoze n'amakorabo so rero hakaza n'umuhungu witwa Kevin Kade munda jugumira murandimo zigezweho hano nizo zigezweho hariya so bare mu rero bazikoze ndimo zabo zigezweho nkeka ko ariko aricyo bashobora kuba narebye ko zaraza kuzamo nanone zimwe za munda nane ni indirimbo ya Ben indirimbo ya Ben nangahe irasa nk'ari bwigezweho muri Kenya nimo nariba mu chati yabo urabona kuri mwanya wa gatanu wa kabiri wa mbere n'ahandi kubara yatandukanye so bashobora kuba aribyo banarebye kuko Ben yararimo muri izo ndirimbo basanzwe banabizi akabakoze ariyo mpamvu yaje mu producer bari bariho ibyo hano twebwe barabivuga kuriya ariko nujya kureba ukareba Ivan tumaze iminsi tutamureba tutamwumva cyane ariko iwabo muri Kenya arimo arakora ibintu bya danje niyo mpamvu mwabonye twa ibikombe bitanu barabimanjya mwabonye ko yabiteruye so rero twebwe gatarwa mama mwabonda kanyaga none se mujya gutega mugiye muri Kenya mwari muziko muzatwara ibikombe buri ugiye kumbwira ko nkakoze yavuye Kigali ataramenya ko yabitwaye reka wenda maze nkubwireho gatoya
abenshi bazi basanga Nairobi. In fact ntabwo nagiyeyo sanswe ndi bugiyeyo nk'ibisanzwe baza basangayo abari baje gutwara ibikombe. Ariko still buri hari ukuntu muri uzare amawadi batumira abantu harabandi bari baje kandi batabitwaye. Bari bavuye muri Kenya bari bavuye na ko Tanzania ntibabitwara. So rero kuvuga ngo baravuze ngo twe twagiyeyo no kukubwira ati ngwino nominated. Ibyo nta numva nanjye najyayo kuko sibwo bwa mbere nanjye niba Uganda bigeze kujyana ku Ganeshoni kuri NTV na televiziyo yaho na High People banshimira ko na promoteza umuziki wacu nagiyeyo nagiyeyo kandi ngenda ngiye ntabwo nagiye n'abahanzi nkuko najyanye imbere na Charlie Nanino. Yego nk'umumanager mwiza wakoze ibikorwa nyine abantu benshi babona akunze dore ko wabona utwaye n'igihembo ni nk'izi disadvantage cyangwa se advantage zo kuba umumanager. Ikintu cya mbere muhanzi nyarwanda cyangwa umuhanzi wari sinashobora gutera imbere ngo agere ku rwego runaka adafite management. Ntabwo biba ashobora gukora hit imwe bigire hano ariko kugira ngo ya consistent igumeho abe umuhanzi ukomeye adafite management ntabwo byashoboka. Iyo ndibaza ko ari advantage ku muhanzi na manager urimo gukora ku kazi kuko management ni akazi ahubwo abantu bajye bagerageza kubitandukanya barafata abashoramari bakabita aba manager ba artist ariko hari investor hakabaho na manager na day to day manager niko bundi twa dukwiye no kwitwa kuko tubana n'umuhanzi umunsi ku munsi umenya yaryamye yabyutse yagiye muri studio ibyo byose twa tugomba kumenya tunategura gahunda y'umunsi y'umuhanzi. So mu Rwanda rero kamvuge disadvantage mu Rwanda ntabwo abantu bera basha kubyumva abantu baraza bakavarya bamukira banyu mujye munyitaranya nawe ati manager wa mbere mu Rwanda ni Gaël kwera afite amafaranga cyangwa jatu kamvuge jatu bamvuze karomba no uriya ntagara umukire wacu bavuze ntagara umukire wanjye uriya ntabwo uri mu gikundi se reka reka iyo umukire wanjye wamwita kabanda jadu kwanza ni nawe nemera manager ubundi kuko niwe wakoze ibintu bidasanzwe kuri melodi kuko narabibona n'amaso yanjye dore yanaduhinduriye n'intebe ubutumeze neza nawe DJ aramuhinduye ubu ngo yahinduye koko. Aho rero iyo mu Rwanda ubonye management yaho usanga tubyitiranye mu kubyitiranye rero hakaza kuvamo confusion no kugonganisha abantu no kutabimenya rero kugira ngo tubisobanure biratuvuna natwe ugomba twarabisobanura igihe kirekire abantu bari basha kubyumva ariko good enough no kumuhanza usanga ukomeye usanga afite manager muri iki gihugu ntawe ntago bikunda ariko bikaguma biraho ngaho tukibaza ngo habaye iki kandi haboze ka kantu ka management kugira ngo umuhanzi agere hejuru kugira ngo umuhanzi agere hejuru kaba no ubu ngubu utekereza ko manager muyoboke afite nk'umuntu ariko managinga afite nk'umuhanzi ariko managinga nta nubwo ari umwe utekereza afite ahubwo sinzi mwege n'ukuntu mubibona erega muyoboke ukuntu akora ashobora kuba adafite umuhanzi uri official arimo kumanajinga ugasanga ubujyanama akora buruta n'akazi akora yego cyane rero umuntu umubarira umuhanzi umwe nta makuru afite yicare yige ku mugani wawe yamvuga igezeho wa mugani wa Papadobo ushageza na udutere imbere ah ni umu content creator cyane Papadobo kabisa bameze neza cyane ariko none reka tube mu buryo buri specific bakorana mu buryo bwo gukorana nkuko tuzi ngo yamanaginze Tom Close yamanaginze Dream Boys sawaje ngiye kumara babaza akabano oya impamvu ndi kubaza akabano ni ukugira ngo nkumvishe ko hari abantu benshi wenda bakeneye amakuru kubimenya nyine ariko ibyiza amakuru inkuru mbarirano iratuba kuko ushaka ko dutanga amakuru atuba ndagira ngo mbarire none nyiri ahita tubwira ura none se uramye uri inkera mu cyamuka hari aha okay hari umuhanzi why you have to go through uri ku managing none mu buryo buri ofisha uvuga uti ngiyewe ndi manager wa kanaka nawe right now abantu benshi marina se bavugaga yeza gakene avugaga sha urihuta sha murabaza oya kubaza akagenda kubazwa kubera ko ndi sinzi ngo naba numiwe da none se ko nabibonye ahantu marina marina reka bwe kiriya none hanina bibabwire marina ndacyamufasha nkuko nabonye nari mu gufasha platine mu gitaramo cye ndacyamufasha kuri comeback aye kuko marina ndamwemera from day one umunsi numvije ijwi ryarimba kuri radio yabwira Austin Austin akamufata kama jabadrama nawe nundi wese wowe DJ ukina ndirimbo zo gize ukina mister urumva ku buryo siwe wenyine hari nabandi umuntu abafasha atari kuva ngo ni manager ingero nagenda ziguha nyakwigenda Bravani Man muri kodashira indirimbo yakoranye n'umwana bita France impundo irandirimo ninge yagize mu ruhande 100% indirimbo ari nesano na Red Bravani ninge yagize mu ruhande ibyo mbikora kubera ko nkunda umuziki wacu ariko right now abantu harimo kuganisha akamakubwire ati Ben
Yewe umve yuko atari nabonaga nishaga Alexi. Ese ndiwo bamwihetiye. Simba nabiganisha aho ngaho se. Nukubera yuko warabidusobanuye ubushize ubuherukano. Ntabwo nagishira ku imbere, warabikiyariza. Ntabwo none aha ngaha mfite umuhanzi. Ahubwo ndimo nifuza yuko n'izindi management z'abahanzi cyangwa abahanzi twashyira hamwe. Iyo kizadufasha gupenetrate ngo tukinjira muri ria industry yatunaniye. None aha ngaha kwirwa buri munsi hari ibintu byarandamisha Franco. Kumva Melody Bene, birimo umwana arasora indirimbo ntikinwe abanyamakuru bakabitindaho indirimbo nizikinwe ibyo uzi ko nagize aho narindi Uganda na Kenya bambaza nkabwerega na beef ihari that's promotion of their songs ariko nyine niko mbibona ngiye kubisobanura twabitindaho ariko reka turebe uburyo twafatanya twese niba ari Crema niba ari 155 niba ari Muyoboke turebe ukuntu umuziki wacu niba hari umuhanzi wakoze nkuko ra twabonye melodie yagiye muri Amerika twese tumujya inyuma bahanze nibyo mbabwira buri munsi n'ibyo mbabwira aha ngaha nitutabikora tuzakuma gutya nureba izi zawadi zaje nujya muri Tanzania Devane bamufashe nk'umwami wakoze ibintu bya Tanzania man desperate nujya Kenya aho abitwa ba Choreography Jones zirawadi twaye bara abanyakenya uburi ba celebrating none twebwe twinjira ubundi twaje dusa neza Franco sha nago baturushaga no gusa neza kwanza para banjake Alex bari wambaye neza noneho meme ndariye kure raje n'abitwa abandi jo wakale abahanzi bose barahaguruka ukagira ngo dore tuje batubazaga umujyi wacu sa neza president wacu uri smart abaturage bari smart ibintu baratubazaga credits tudakwiye exactly urumva icyo gihe amatelevizi abo nibararebaga twebwe tubaza ibyo bintu nibyo twakabaye twishimira aho kugira ngo ngira nsanga umuntu arimo kwanariza mu yoko igikome na kiguze ariko reka mbe nakiguze ariko your money niba nakiguze nkakigeza aha ngaha kubera iki tutagaragaza yuko twari tunagikwiye aho kugira ngo twitere imishyo nibyo yego cyane cyakora ibyo bintu byo nibyo wa mugani ibaze nko kugira ngo umuntu ajye kugira ati reka ngo baza akabazo k'amatiku ni ibibazo hari picture challenge nateguye ariko ni kuri Alex hanyuma kuri Franco we picture challenge n'ama foto nka kubaza akabazo ni foto bashyiramo nka kubaza akabazo picture challenge baba bifatagije rega nibatoya baba bakuriye muri za yego reka yego mugiye bari kuyashaka ugiye guhita ubaza bayi bayashaka shaka kubaza Alexi manager ushize na kwa hari giritse buna kwonye ho uvuga yuko nyuma y'igitaramo cya Platini umuvuza ibigwi uvuga nibyo yakoze ndetse ko ari n'umuntu ukomeye mu bahanzi bahari nyuma ya Platini ni uhe mu ndushaka kuvuga uti imbaraga ze mbona kabisa zishobora no tugeza no kubindi bihembo biri urumva nuko tari tubivuga abahanzi burya harimo kategori nk'ebyiri harimo kategori y'abahanzi bakuru abahanzi bakuru na portatinarimo nuko bashatse kumugira nka pwamika neza kuko muzaza hakabona abana bana bavubuka abo baje bashyashya sinzi rero ndi buvuga wariwe kugeza kuri sa muri abakiri bato abatoya hari ntago ndi buvuga umwe hari umuhanzi bita Kenisol reka nkasimbuke Kenisoro n'umuhanzi buriya ubona yuko niyo umureba gutya n'umwaritiste n'umustari asa n'abastari hakabaho umuhungu bita Kadaramba baza aho ngaba bo bategura ibitaramo n'abandi n'umuhungu bamusigiriye ariko ibintu bihira inkoni ihira igihe ubona mwese ubona ko kubera ko murabizi ibyo mvuga nawe urabizi kuko iyo turi hamwe kabisa birarasohoka ngiye njya gutara makuru so rero ubona wa kabiri wa gatatu hari Ariel Ways hari Juno Kizigenza abo ni bamwe mu bahanzi none aha ngaha mbona muri generation nshyashya nshobora guhagarara nkavuga ariko abahanzi rwose ngiye nabaha naho mu bakuru mu bakuru buri abakuru rero basa nk'abagenda banakubana hari Ben hari Israel Mbonyi hari Bruce Melody so abo ngabo ni abahanzi ushobora kuvuga utaba abahanzi na Christophe wagarutse Christophe agiye wari yagarutse kambakazi hari cyane cyane muri Canada si cyenda kuba urumva yari yagarutse ukabona yuko amatu menshi hanze ukabona ko ni abahanzi ushobora gushyira hari abamwe hari abaridamana abo ngabo batajya bavuba baba hari hariya so abo ni abahanzi usanga nubundi ari bakuru nyamara niba mubyibuka kuri wacu na muzika bashyizeho aba
new generation bose ni new generation kwanza abo ngo twatuvuze bakuru ni generation cyashye wabonye bakuri byo bakoze akabira protini yakoze nakumerera nawe rero ni ibintu ubona yuko basa nkaho yabaredamani byakoze yaba ari King James usanga bariho ariko kugeza kuri isaha abo bona n'ubundi bari kuri trend nabo ngabo nkubwiye ni Benny ni Melody ni Zayn Mbonyi ni Medi ngabo Medar yego ngira ngo gore twese tujye no kuri bya bibazo reka duhere kuri ibi ngibi uzajya umbwira yego cyangwa no gusubiza yego cyangwa oya no kuvuga nimba wenda mbaje ati Brenda n'umukobwa cyangwa n'umuhungu ndaza kwifata oya ntago bigoye ntago uyu munsi nta kintu kikomeye kiri reka twatangiye cyambere uboreze gato urumara ukuntu bajya bakubaza ngo Medi cyangwa Ben oya mbese ngo aho wavuga ngo yego cyangwa oya wavuga ngo Ben ndamuga ha frango yavuze ntago ari ibyo ngibi byo bikuyemo okay aha ikibazo cyambere muyoboke ababazwa nibyo Bruce Melody ajya muvugaho wapi ngo ni hoya ababazwa se nibyo avuga kuri The Ben muyoboke ababazwa ibyo avuga kuri The Ben muyoboke ababazwa nibintu Bruce Melody ajya avuga kuri The Ben cyane byo birakubabaza ariko kuri we ntabwo bikubabaza muyoboke nawe abona ko ari manager w'ibihe byose no kuko ushobora gukora ikosa nkiriho oya so far yes kuko I've done my part komite ihagarariye abahanzi ntiyuzuza inshingano zayo ahubwo asobanura niki ikora nduyimana Jean Paul nuko umugize uvuze no wavuze komite y'abahanzi si uyihagarariye ra oya yavuye muze oya komite y'abahanzi cyangwa uravuga inama nkuru y'igihugu y'abahanzi no witwa Tuyisenge na Tuyisenge nako Tuyisenge mushoti wanyu n'imvuzi bizuvuga oya nuko we ntaga wa muri komite ni Tuyisenge ni Tuyisenge twabaga muri management muri twarasosiye aba manager ndeba kirema ndabigo sigiye giye ndigiye kubona ngiso twa bacuruzi tujye muri PSC kwigire mu bibi muyoboke hari umuntu yicuza kuba yaramanaging nta numwe pe iterambere ry'umuhanzi rishingiye ku mafaranga mushorwamo iterambere ry'umuhanzi rishingiye ku mafaranga cyangwa ku ngano y'amafaranga mushorwamo no hoye okay urumva se cyari bigoye use kutifasha yari gutegereza kuri Melody nibyo byavuze ategereza urazo nigeze muvuga se tayito bayibonye bana oya ntabyo navuze bo bajye kuvuga ngo ibyo avuga kuri Beni oya oya mushimishwe ntabwo bishimishwe erega YouTube yacu mwarayibye ntabwo tukibishyiraho wasanga mwarabigizemo uruhare nawe ishyiriraho amafoto aho ngaho kubera ko igihe cyose abahaye umusanzu kuri YouTube cyaranyu sinjye wacuma ngo nongere nyiri oya oya ari aho cyane nubwo nani baburya no kwibaza ishyiriraho ifoto dushyiriraho ifoto ya mbere n'amafoto ariyo ntabwo kuzana no ya ntabwo ndi mukubaze kuri abo bantu rwose oya ntabwo nari ya background turi buvuge okay hariya ni kuri kabano tugiye kabano reka tubare we tubaze ifoto yishyiremo yose nge ninchake mveho ifoto yigire nini y'ibibazo y'ikibazo nagira ngo ifoto y'ikibazo bayigire nini wowe usome neza cyangwa reka mbigusomere urwanda rugizwe ahambere intare nyene n'uturere 30 byonyine intara okay intare 5 n'uturere 30 intare nye n'umujyi wa Kigali n'uturere 30 intare nye uturere 33 harimo n'umujyi wa Kigali umuntu wa ukoko w'intore yananirwa kiriya kibazo urwanda rugizwe nandwe ndivuga harana bivuga bikuye mu mutwe urwanda rugizwe n'intare nye umujyi wa Kigali n'uturere 30 ubwo n'uturere tugize umujyi wa Kigali tutatu muri utwo 30 cyane ariko turakabije n'ese si urwanda muri umujyi wa Kigali ntabwo uri mu Rwanda uziko nzi n'imirenge ahubwo n'umujyi wa Kigali ugomba kubyongeraho cyangwa utabyitira shyiraho boro ya kabiri bazabugira exactive ntabwo nabona exactive nugera kuri mirongo itatu cya kabiri aha imodoka igomba kugira amapine angahe kugira ngo ntigirane ikibazo n'abapolisi amapine 3 amapine 5 amapine 4 amapine 2 amapine 5 ane irimo igenderaho na rimwe rya reserve ariko ashaka mfite permis international twagiye ikindi acyo cyavuye okay akarere ka Rutsiro kaba mu ntara y'Iburengerazuba iy'Amajyepfo iy'Amajyaruguru iy'Iburasirazuba Rutsiro akarere ka Rutsiro
Gitifu. Pana Gitifu. Nahere kuri ministre kuzamura. Ugiye kugira impanuka gake gake. Rutsiro rero nkunda kwitirana na Nyabihu. Rutsiro iri mu burengerazuba. Kuko Nyabihu uri mu majyaruguru. Wabikoze? Ubundi nkunda kubyitiranya niyo mpamvu nabanje kujijinga. Okay, twagiye. Harya hari ikindi? Okay. Amatora y'umukuru w'igihugu azaba mu kwezi kwa Kamena, Nzeri, Nyakanga cyangwa Kanama. Azaba mu kwa karindwi. Uzi ko niyo mpamvu nashyizeho biriya bintu bya Kamena. Nakurimo. Franco, azaba mu kwezi Kanama. Nyakanga. Muri Nyakanga. Franco, ndakubonye uri kubara ngo Mutarama Gashyana. Oya. Nari ngiye kujya kubivuga ndimo bitayizane ntaza kwibera. Urikumva ukundi ko nagombaga guhera hafi umuntu wese azi Nzeri ko ari ukwa cyenda. Ndavuga nimpera kuri Nzeri ndamanuka. Nimpera kuri Gicurasi kwa gatanu. Gicurasi, Kamena, Nyakanga. Mu gihe maze kubivuga kwa karindwi. Ntabwo uzi amezi. Abantu benshi ntabwo bayazi bahita baririmba. Ni sawa cyane. Dushyiraho amafoto noneho tugaruke kuri Muyoboke gato tugana no ku musozo. Ngeze ibyahise byarangiye kandi. Oya, hasigaye amafoto. Haje n'ikindi kintu. USA ifite leta state ese ni leta mu kinyarwanda state ubu ni leta akenshi bakunda kugura amaleta mirongo bagita amaleta kubera ikinyarwanda gike ese mirongo itanu n'enye hari utabizi nubwo amaze gusura nkeya intego ni ugusura zose shyiramo ifoto cyangwa ifoto ntayo hariya Muyoboke kuko naba mbabaye ntamubajije kuri Bruce Melody ndagira ngo ndumve ikintu ahita okay twagiye ntabwo ari kuri Bruce Melody ntabwo ndikubaze kuri Bruce kabisa uri kubona Bwiza Marina Ways na Rine Sano hari irushanwa rigomba guserukirwa n'umukobwa umwe ibyo bari bushingira hari ukuntu itwara ku rubyiniro n'ukuntu aririmba Go ahead, my brother. Yego, wakoherezayo ndari wowe muntu ufite ubwo burenganzira. Ni uko bamujije mu Muyoboke. Ariko natangira. Wasanga uwavuga nawe binatandukanye. Ndamuvuga. Wewe ubumushye bashingiraho ukuntu umuntu itwara ku rubyiniro n'ukuntu aririmba. Okay, subiramo ikibazo cyawe. Hari irushanwa rigiye kuba hakenewe umukobwa umuhagararira igihugu. Ibyo bari bushingireho batora bagezeyo. Ari ukuntu umuntu itwara ku rubyiniro n'ukuntu aririmba. Wakohereza nde muri bariye? Nakohereza Marina. Wakohereza Marina. Wewe wakohereza? Arine Sano. Si wumva ko biba bitandukanye? Preference nyine ziba zitandukanye. Nta n'uwaburanye undi? Nta n'umuhanzikazi mu Rwanda wakwegera Arine Sano bakakanye. Yego. Ariko mana ntabwo nawe ntabwo kubura kuvuga Marina nawe. Umbajije uwo mbunda ntabwo mu buzima ngo ndakumve. Reka nkubwire impamvu narivuze Marina ibi byose wari uvuze. Aririmba neza live kuri stage urabizi ko mwagiye mukitwa kenshi ubuntu mubikora kuri stage kandi izo international stages nizo byo bashaka biriya ariko nasana asigaye abikora wabonye nk'amafoto n'undi yashyize hanze ariko bica Arine Sano ntabwo ari umuntu Arine Sano ahubwo ubuhanga agira abantu barabubona mu buhanga Arine n'umuhanga no kuri stage wabonye ukuntu yitwaye muri iwacu na muzika ukuntu yabaga yambaye she can sing, she can dance, she can dress. Okay, ariko nta kibazo bashyireho indi foto Arine ntabwo ntaranya nawe Shyiraho indi foto. Ewe. Bigiye kurangira mu. Ndabwo ibyo nakubwira. Ntabwo ndi kukubaza kuri Bruce. Akuze kuvuga ngo umwe sasa nakira bajya bavanga ngo umbose wabo hano. Abantu bose baratinye. Bwarajyaga mutubeke. Ngaho mbaza ndakubwira. Okay. Uri kubona Meddy, uri kubona Bruce Melody na The Ben. Muri aba bahanzi batatu. Buri wese afite uruhare yagize mu muziki nyarwanda kandi rukomeye. Kano kanya ninde ufite ibikorwa bimaze kugera kure ku rwego rw'isi. Ni Mugisha Ben. Aho mbihera kwanza ari inshuti yanjye. Tureke n'ibyo. Ikindi ni uko urubanza rw'abavandimwe ngaragara. Ni wowe urimo uragira. Ni nawe wenyine waririmbye muri UN. Ubwo si umuntu uhamagarwa na UN. Ibyo ngiye gusobanura. Ibikorwa binini byagiriye abanyarwanda akamaro ntabwo ari ibyishimo gusa no kuba n'igihugu cyacu. Ben yaririmbye muri UN isi yose. Irimo inamirigeho inama yuna muri commemoration of 1994 genocide against Tutsi. Mwaribonye ko yaririmbye. Nabayoboraga za UN bose bakoma mu mashyi. Iki ni ikintu cyiza navuga ko yagezeho n'abantu benshi ku isi batari bakoraho. Okay, ifoto yindi. Bandi ngo nyine bicare bige nyinse. Urabona ari amatsinda ni Active Again, Urban Boys na Dream Boys.
Ano matsinda? Komo dashizo just family but nari mu bitano hanze. Bahati mwihorera. Nubwa ngo Dore kandi wowe nabahati narabonye no mubiga nari. Wah, he's my Dore. Narabonye mu kiganiro muri mo muramvuga. He's doing the showbiz. Dore hari ya hara active. Hari Urban Boys, hari na Dream Boys. Nka manager ari amatsinda iyaguma nuko yarameze. Ni irihe tsinda ahaga amahirwe yo kuzagera kure kurusha yandi? Shamvugisha kuri Platinum babarire. Urban Boys na abata. Bani pesha. Aba bahungu twaje muri gukoririmba yitwa Take It Off. Na chandu. Na chandiru. Uganda bagira kandi yaje gushutinga video. Abahanzi bose baraza. Kuko baza kunywa no kurya isara n'imbizi twishye amafaranga byinshi nazi byari. Baraje Dedi arabare baravuga ataba ntago bankura umugiba ngo bidanje. Kubera ko ukuntu bari bameze muri gasoga bagiraga muri ya myaka. So tugeze na muri Nigeria twageze tugiye kwa Iyanya gukora indirimbo nawe twasanze kagango kiza bakita gute karirimba. Tekino niwe wari batwatumaga amacupa. Yari ibindi urumva ko ari producer mutoye aho ngaho. Umugabo arabare ukuntu bafite soga n'iki n'iki aravuga ataba n'abantu Nigeria bavuye mu Rwanda. So Urban Boys rero babari kure kuko bari bafite passion uko ari batatu buri mwanditsi n'uriho hagati witwa Humble. Indirimbo zose za Urban Boys zanditse. Safi akagira melody akunda kubishya. Kabose ryavuye kujya gushaka amafaranga ya group. So bari kuzagera kure rero. Yego ifoto yanyuma, ifoto yanyuma. Hari Mutesi Jolly na Ari Akuru. Ikibazo cyoroshye. Narwo urumva ikibazo. Haramutse hatoraguwe akana kagahinja k'umwaka umwe. Jesus. Sibyo? Umwana w'uruhinja w'umwaka umwe. Biri bube ngombwa yuko umwe muri bariye ari we ubujya kukarera. Wahitamo ko bagahande. Nahitamo ubwo Ari Akuru kubera ko n'umubyeyi arabyayazi. Ibisuko biryana n'umwana bizuko kuko mushyo wanjye Jolly ntago Kugiye kubivuga ugahita ubanza kwigira kugira ati ubwo gihe amaze gukura yaratangiye kwiga yarafasha section nahita mukura kwa Ari Akuru nkamushyira Jolly wamuhahana hano kwa ni sawa cyane ngira ngo ni bibazo n'ubundi ndavuze ko turi buganireho ubonye ko ntagiye mu bintu byinshi Alex ariko aba YouTube mutaza kugira ibindi mukuraho twarimo kugahamirira ndabaza just uvugiye habyari bihari urukumba nta kibazo gihari ni sawa cyane ngira ngo namasaha yadufashe twaganiriye cyane amasaha aradufata ariko kandi tugomba kwibutsa yuko We Best Model bafite casting call izaba ku itariki 20 kwa gatandatu 20 kibagabagano yitwa guki Sundays at Hub. Haba kuri Google Map abantu bahita bagenda bakahareba. Ako amagani nanjye wazaza wa? Tuzaza kabisa. Le 20. Le 20. Nzaza. Le 20 tuzaza kabisa. Urakoze cyane. Iyo mubone. Akabaza kanyuma. Fashion. Ya. Baragihiterera. Byani koze dore yahindukiye antaye kandi dukorana. Brete maze koze kanyuma te. Babu. Oya ngira ngaruka. Kandi abafite ariko amasaha yagiye bataza kudukupira ikiganiro sibyo. Brenda amasaha yarangiye. Amasaha yagiye reka. Tumese akabazo kanyuma gende gasubisha. Ni he fashion trend yo muri 2024 ubu ngubu wowe uri gukunda iri favorite. Ngo nyikunda ariko ni abantu bose bakunda imyambaro unisex. Aba ama yama hybrid yego cyangwa ubwo biri trend yego ibintu bitwa unisex rwose nyine kigenda bikuraho urujijo wamenye uyu ninde uyu sinde ni sawa cyane ngira ngo twanasoreza ngaha kwanko franco rwose ni sawa cyane ngira ngo twafata umwanya tugashimira abantu bose badufashe muri kino kiganiro abari bari muri control room twashimira amafoto meza ni muri DD studio ni mu mugi muri etage yo kwa Ndamage mwabakurikirana ku mbuga nkoranyambaga zabo ni DD studio nshimire Brenda nshimire DJ Mu nshimire na Fabros kuri social media gahunda za Isibo TV zirakomeje ko mutatubaje mbese